habayeho umwami akitwa Ndahiro aha ku mugabo witwa Muhumuza wa Muhundu mudahungana umuhito barabana barabyirukana abintwari cyane shebuja aramushima bukeye Ndahiro arasaza asiga umuhungu we Ruganzu na wa musaza uraho umaze gusaza nawe kandi abyiriye umwana witwa Muvunyi rero abyirukana na Ruganzu nabo bagira ubugabo cyane yica ababisha aba umugabo cyane ku rugamba aragaragara bintwara aravugwa bukeye biyicarira iwabo mu rugo Ruganzu arabuguza n'abagaragu be n'ingabo ze noneho haza intumwa z'umushikata birora ka kamimi ka Kamirogoso no ku karubanda ka Ruganzu baratuma rero hari abantu basa n'abanyezamu umuntu araza ati hano hari intumwa za katabirora ka kamimi ka Kamirogoso atumye kuri Ruganzu barabavunya bati nibazi baraza basanga banywa inzoga barabaha baranywa babaha ibyicaro bicaraho umwanya ushize wa mugabo arahaguruka katabirora akaba yaramutumye kuri Ruganzu ati katabirora ka kamimi ka Kamirogoso yantumye ngo yewe Rugamvu ku Rwanda ngo uzaze umwubakira inyumba yo kwizana kumenyera inga n'ugura imugu ngo uzazane n'amasimbo y'inka zawe z'u Rwanda ngo uzayamubumbiriza ibimumbiro by'inka ngo zarushye kunywera ku misenyi zirakubuka inzakanakana ngo niwanga azagutapfuna buko amazagucira bushingwa azaguhamara ijyanye koski bati nimwisubireho mwari mwicaye baricara abagabo baraturagurwa n'imitima ko babica Ruganzu rero abaza abagaragu be ati muri nama ki bati ufite niyo dufite ati ndashaka kwica bari abantu bakatabirora bari abantu ni 10 natwe turi 10 umwe yica undi yica undi yica umwe tubarangize igihe abagaragu batarabyemera bakibaza mu mutima Ruganzu arahaguruka ajya kwihagarika Muvunyi arababwira ati niko basha bari abantu n'abagaragu namwe muri abagaragu kandi ntumwe irarabirwa ntiyicwa murabica nibo babyiteye Ruganzu abarinjiye baraceceka Muvunyi arabanza tumva jeho yanjye nama hari icyo nkubaza muri twebwe watuma yakwanga Ruganzu atoye none se cyatuma wica bari abantu n'iki uko bumviye shebuja atese byamera bite atabagabo ni mubareke bagende icyo akora tubakoreho ikimenyetso uriya wavuze ubutumwa tumuca ugutwi n'urutoke rw'agahera maze agende bizereke katabirora ko bageze i Rwanda ko bavuze ubutumwa ariko abantu bagende be gupfa bariya watera katabirora ukamunesha wasanga ugaruye igihugu cye bariya abantu bakuyobotse kubica si ntacyo bimaze Ruganzu ati ndabyemeye umugabo arahaguruka n'agashyo yabajishaga ahamagara wa mugabo uvuga wavuze ubutumwa atigira hano sha ati humura ariko sinkwica atigira hano akano ikibabi cy'ugutwi aca n'urutoke rw'agahera nuko aca komora aramwomora ati cyono nimwigendere muti barabyumvise Ruganzu ati basha tumubwire katabirora uti ngo iminsi n'umunani uti kuwa 9 muzahurire mu masangano y'ibihugu byanyu byombi uti ngo muzasubiranye baragenda abwira abahungu ati nuko rero nitureke igisoro nimujye gutyaruza imyambi nimujye gucurisha utayifite nimujye kutyaruza amacumu nimuhunduza ingabo nimukora ibintu by'itabaro ku munsi wa 9 tuzatabara abagabo baragenda n'abasigara mu bye noneho rero bimaze nka 3 baza gutarama atari ku gitaramo ntikikarorere tujya twibukiranya uko bikwiye baza gutarama baje gutarama barahiga Ruganzu ati nije uzica katabirora nije uzamubanzamo icumu umwambise icyuma icyo nzaba mfite nije uzica katabirora nkashira agahinda ku gitotsi yantutse
Muvunyi ati ariko se ati undusha ubwami ntundusha ubugabo ndumva ari byo uzica katabirora ati dutege undi ati ngaho ati nuntanga katabirora kakamimi kakamirogoso nzaguha ingoma nzaguha ingabo nzaguha kuba umwami mu Rwanda ngende mbu umuhutu mbu umututsi untegeke nta kindi. Muvunyi ati byo simbishaka dore nanjye nguhigire ikizaba ntica katabirora iwacu uzatunyage uzadusenyere uzatugira imbwa nta kindi. Ruganzu ati nguhaye ibyo undi ati simbyemeye dore abagabo aho bateraniye nta bwami twigeze iwacu nta iwacu wigeze kuba umwami nta wigeze ingoma injya gusingira ibyo data atafashe na sogokuru na sogokuruza niki ati ndanze rwose simbyemeye. Mbese abagabo barataha bamaze gutaha Muvunyi aragenda bitekerereza se isa tukomeze ubyange ntubyemereye ukomeze ubugabo bwawe naho ibyo ku umwami uzabireke nta bwoko bw'ubwami tugira. Bukeye bongeye gutarama Muvunyi arongera arabihakana amaze kubihakana mu bantu bari aho ngaho barataha. Mbese ku munsi wa koma Ruganzu akaba yaragambanye n'abantu be bazatabarana bose abashyiramo intumwa ko bazatabara mu museke w'abashotsi. Mu museke w'abashotsi ni nka saa 10 ni nka saa 9 se wenda. Nuko baratarama rero abahungu bati ni ryari ati turatabara ku gasusuruko gacyura imitavu. Arahisha Muvunyi ngo azasange yishe umushi. Barataha bamaze kugera iwabo Muvunyi abibwira se ati uzinduke mu Bunyoni ugende ibya Ruganzu ndabizi. Muvunyi aragenda mu gitondo cya kare baramukorera imimaramaro y'abatabara barayirangiza. Bamaze kuyirangiza Muvunyi aratabara agenda no kwa Ruganzu asanga ingabo zagiye ejo bukigoroba. Araza arabaza Ruganzu yasize agambanye ku karubanda ati Muvunyi akunda ibirori mu mutege abakobwa bambaye amashabure babyina mu mutege abagore bamariza bambaye ingori mu mutege inyambo mu mutege ibintu byiza byose. Muvunyi azarangazwa n'ibyo azasanganisha umushi. Noneho Muvunyi arahagarara ate umwami ntaribambura batoya abo abarare be batoya. Noneho hakaba umuja wo kwa Ruganzu akitwa Nyakazana aramurembuza atariko abanyarwanda muhararuka nabi ati wajya gumpa gatabi ati none ntabwo kikama ati nagucumuyeho iki. Muvunyi akora mu ruhago azanira uwo mukecuru agatabi akimushyira mu ntoki amushinga inzara ati ingabo zatabaye bukigoroba huta ati genda. Hagenda Muvunyi bya bintu bamuteze ku karubanda arabikubita ibigufa arabisimbuka ibirebire arabikubita. Hagenda Muvunyi aragenda barenga hinguka ngo agere ku musozi bawuri hasi asitara ku gitare. Igitare kirarimbuka kiramanuka kivuga nk'indege. Bati icyo kintu ni iki? Bati ni imirindi y'imbogo bati ni imirindi y'inzovu bati icyo kintu ni iki? Ruganzu tumenya ari cyacyunzwe cya Karema yaje ati igitare kiraza barakibisa kiriseza kibaca hagati kigwa hepfo. Muvunyi araza yigira ku gahuru ntiyajya muri bo. Katabirora rero basanze yahabyagiye ati Rugamvu ku Rwanda ati simbanza imbwa y'umushi kirazira ati mbanza ari wowe simbanza imbwa y'umunyarwanda kirazira. Noneho Katabirora ararikaraga ararizinga ararizimiza aritera Ruganzu. Imana irimucishaho rimukubita uruti ku ijosi. Ruganzu yikubita hasi abaza zose ziraza zimubarara hejuru. Katabirora igihe abambye amaboko yivuga ko amutuye n'ingabo ze aratinduka cyacyunzwe cya Karema Muvunyi ararikaraga rikora hasi rinkwana n'ingona rikora hejuru rinkwana n'inkuba
aritera katabirora muntu tuyibere umutima ari usaturamo kabiri ritunguka mu gihumbi inti zirareshya agenda gwagaramye ko yagateza amaboko ati nkwice muvunyi wa Karema yisubiriraho yarari ku gahuru ashinga urushingo rwo nicyo kibiriti bagiraga yishyiriraho agashirira yinywera itabi Ruganzu arasinzira n'ingabo ze hahise nk'isaha barakanguka barabyuka Ruganzu asanga umushi yaguye kare abajyemo rero ati mbi igito cyangabo gitera icumu nk'igitererere ryatasa rigatahana batanu ati niwe wishe umushi ndatireka dati wibikire nkwibikira hejuru atese nyagahinga gahutu kimara nyundo karasa na kisiza urugina ngo ntigashaka intumbi y'inka karashakiye umuntu ati niwe wishe umushi ndatireka dati wibikire nkwibikira hejuru atese cyabakanga n'umukanguzi w'ibyuma mugabo udatinya ibyuma ngo ibyo mu rubyaraje ati niwe wishe umushi atireka dati wibikire nkwibikira hejuru atese rugina rwanya munini nyumba ya rugemangabo wakoze mu bizigira ukazimanira umugabo urunzenzi ati niwe wishe umushi ndatireka dati wibikire nkwibikira hejuru atese nyinshi baneze ndekwe mu nduru yandirima mugabo urasira mu mabara amabanga akakwirahira ati niwe wishe umushi atireka dati wibikire nkwibikira hejuru ati mbumu udateba ati mbumu udatenguha ingoma ati mbumu udatetereza ingabo ati umuhutu wakwitambi watandukanyije intambari wa rurimbi ati niwe wishe umushi ndatireka dati mba nkoroga wibikire nkwibikira hejuru atese abavuga mu byivugora barahetura atese abahungu umushi yishwe nandi arahaguruka cyacyunzwe cya Karema ati nije wamwishe muvunyi wa Karema ati nije wamwishe muvunyi vuna inka n'ingoma ati nije wamwishe muvunyi vuna bamuvuna batamuvuna akabavunagurira amagufwa mu ruhu ati nije wamwishe mugabo utumazije mu itorero wa Rwitega umuntu wakubise gwoguruguma rurenze iguriro ati nkabarusha shumbane bwato nkabarusha mutumara nkoni twanyagatare nije ruhanga rucyura bene ndahiro ati nawe ndagucyuye ntahaba umushi ari yiyanze Ruganzu arasubirwa ati kora hashahura umugabo mbese imimaramaro y'umushi barayirangiza bamaze kuyirangiza ngo bajye guseduka batabaruka ati nimukurikire muvunyi niwe mwami niwe nabahaye nanjye ndamukurikira arampatse muvunyi atunkurikira ndamukurikiza katabirora nibyo gusa muzi ko mbarusha ubugabo ariko unkurikira yirebera icyo mukorera ndi umwami ahaganeye ko ndi mugenzi wanyu tukaba duhakanywe ndi umwami ahaganeye murebe ibyo uri ashaka kunkura ku isi namwe mubyiteho abantu babura uwo bakurikira n'uwo bareka ingabo zitabaruka inyanyagire baragenda bageze ku karubanda basanga ibyabasanganiye basanga basizi n'abasengwe n'abaseka batararya barya bagaseka cyane basanga ingabo za Ruganzu basanga abagabo b'amajigija biyereka icumu bakinga ingabo mbese ibisanganiye umwami n'indamutsa n'ibindi byiza by'ibirori ati nimuyoboke muvunyi niwe nahaye ubwami ntabwo nkiri umwami muvunyi atunze imbere ndamuha amabere ya nyina mwicecekere mbese abantu bagungira ku karubanda baje baseta ibirenge bicara ku muharuro Ruganzu araza no mu rugo afata uruhembe rw'umuheto arucisha umukato mu marembo ye aturenga ahangaha arambona Ruganzu aragenda yicara iwe mu muryango ahamagaza umutana wuzuye imyambi ati uza mu rugo rwanjye ndamwica ndamurasa muvunyi aragenda yigira iwabo amaze kujya iwabo abibwira se akigera ku rukinga rw'umuharuro arivuga ati ndaje mugabo utumazije mu itorero Rwitega umuntu wakubise uruguma rurenze iguriro nkabarusha shumbane bwato nkabarusha mutumara nkoni twanyagatare nije ruhanga rucyura bene ndahiro ati nishe katabirora kakamimi kakamirogoso ati nishe nyaruzi rwa haramanga ageze aho Ruganzu yarageze katabirora aravuga babisha yishe isati banyagosenge nibaguha impundu n'abashiki bawe maze utabarukize baguha amata w'inyweri umugabo araza baramufungurira impundu ziravuga baramukoza ibyuhagiro by'ingabo by'icyo gihe bashakaga nuko aramubwira uko Ruganzu yarakaye uko byagenze Karema ati ngiyeyo aturajya yarakwica ndati nta rupfu rutaruru uko guhabwa ubwami byabonetse hehe
ku bwami bufite uwo bugenewe. Ati reka da, nyina nyice mveho. Haza Karema n'akabando ke, nagasaza gejeje aho ngejeje aho. Araza no mu irembo kwa Ruganzu. Ruganzu ati Karema urajya he? Aturajya he? Ko ushaka ko gushajisha nabi gusa. Ndati byarangiye washajishije nabi kare umunsi ungira utya. Aturajya he Karema? Ndati ndaza kuri wowe. Ndati ndakwica. Ati uko Karema ati umva kwitwa Karema siryo zina rya data na mama. Nitwaga muhumuza wa muhundu mudahungana umuheto. Kwitwa Karema naremajwe n'ibyuma ndwana kuri so. Arisazira nta muhinza wamwishe. Nta wazunguye u Rwanda. Mpera ko ndaremara rero bya byuma bandasaga byose imyamba amacumu bimperamo ibyo bakuramo imitsi iracika ngendera ku kabando. Maze none ndaza unyimure ndi imfizi ya so niwe wanyiterekeye nawe unyimure. Haza Karema. Ruganzu aratamika ararekera Karema arawusamata. Ruganzu aratamika ararekera Karema arawusamata. Ruganzu aratamika ararekera Karema arawusamata. Azasamata imyambi ya Ruganzu amurasa nk'abana baterana umupira mu ntoki. Ajya kumugera iruhande imyambi bimaze gushira. Akaba yashatse ibintu by'ibyuhagiro. Yabwiye abantu abereka aho baca mu gikari. Baraza no ku bibero by'inzu ya Ruganzu bahagararaho. Bafite ibicuba bibiri birimo ibyuhagiro. Ati nikirambye. Ati nikirambye se. Ruganzu ararambye. Azana icyuhagiro cy'umusenda. Cyitwa icy'umusenda. Akimukubita mu mutwe ariko afite n'akajinya k'ibyo bintu. Akimukubita mu gihumba, akimukubita mu gituza. Ati nagusendaho ubushabwe bw'umushi, nagusendaho ubusame n'ubusharire. Ati nagusendaho ibibi byose, nagusendaho umwaka w'abashi baguteye umutima mubi. Asesa ku birenge arakijugunya bakirenza urugo. Bazana icyuhagiro cy'inteko. Kirimo umuseke n'umusekera, kirimo umucyuro n'umukunde, kirimo umuhire n'umurinzi, kirimo umuvumo w'umutaba. Kirimo ingwa y'inono, kirimo amazi y'ikinani yaraye mu kibumbiro inka zashigaje ejo. Akimukubita mu gihumbi n'amazi yacyo akonje cyane, no mu mutwe no mu gituza no ku maboko no ku nda no ku bibero asesa ku mirundi. Ati nakugarurira amagara n'ubugingo, nakugarurira guhaka ingabo ukavugirwa n'ingoma. Ati nakugarurira kuvugirwa n'ingoma ugahaka ingabo, atukaba umwami mu Rwanda uko bisanzwe. Ati nakugarurira amagara n'ubugingo, nakugarurira kubyara no guheka. Ati nakugarurira ibyiza byose ukaba umwami ukazisazira nka sogokuru. Icyuhagiro baracyakira bagisubiza mu gicuba. Ati haguruka. Ati none ahindamutse niramutse. Ruganzu atese ati kureba uko ameze uku ingwa yamubayeho ishyano ryose n'amazi n'ibibabi n'iki no kumukubita ibyo bintu. Ati mpuruhushya niyuhagire. Ndati genda wiyuhagire kiveyo none ahangaha. Aragenda ariyuhagira, amaze kwiyuhagira yambara indi myambaro araza. Ati jya mutwicara abami bakuramutse. Ajya mutwicara abami baramuramutse, ingoma ziravuga, impundu ziravuga, ingabo zitaha mu rugo. Ishyari rataha kwa Ruganzu. Umunsi wari uciye ikibubuza burije barara inkera y'imihigo. Abahungu barahiga inkoko zigiye kubika. Agororera muvunyi umusozi witwa Remera. Remera rya Humure ibyumba. N'ubushyo bw'inka bwitwa Indamutsa. N'umugeni witwa Nyiraruganda. Muvunyi aragenda arubaka. Sije wahera hahera katabirora kakamimi kakamiro gusa.